umubyeyi agomba gusobanurira umwana we ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere? ngewe numva umwana adakwiye gusobanurirwa n'ababyeyi be ubuzima bw'imyororokere ko rwaba ari uguta umuco. Okay, turabasuhuje abakurikiye urubuga rwacu cyangwa channel Sogongera. Ni channel nshyashya rwose mugiye kujya mukurikiraho ibiganiro bikorerwa hano kuri iyi channel yacu. Ni ibiganiro by'ikigo cy'urubyiruko cy'akarere ka Rusizi, aho twashatse koko tukomeza gukora tugagezaho urubyiruko ibisanzwe bikorerwa hano mu kigo cy'urubyiruko. Nka muri iki gihe twawo dufite ikibazo cya coronavirus. Abakunzi bacu basogongera nagomeje kubabwira ibyo tugiye kuzakora. Nitwa Ndayizeye Jean Dodier, tuzaba turi kumwe muri ibikorwa bitandukanye musanzwe munzi muri Munganzo Network. Dusanzwe dukorana byinshi bitandukanye nk'urubyiruko, ari nayo ngibi nabyo tugiye kuzajya dukomeza gukorana. Ndabasuhuje. Nanjye ndabasuhuje, nitwa Kampire Marie Chantal, ndi umusizi nzwi ku izina rya Nyirimitoma Sister P, izina ry'ubuhanzi. Ndabasuhuje cyane, tuzakundana, tuzagira byinshi tuganira, dukomere dukomezanye. Twagomeje kubasuhuza abantu turi kumwe muri iki kiganiro cyacu. Twababwiye ko tuzajya dukora ibiganiro bitandukanye, tuzajya tugira abatumirwa batandukanye, abantu benshi batandukanye bashobora kudufasha kugira ngo tubashe kubazanira abantu babasobanurira, abantu babasha kubasogongeza ku byo mushaka kumenya bitandukanye bijyanye na za serivisi dutangira hano ku kigo cy'urubyiruko. None ku munsi wa none hari icyo ndi kwibazaho na mugenzi wanjye turi kumwe, mpamya ko nawe afite uko abyumva, ariko turaza kubanza ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ubuzima bujyanye n'abangavu, uburyo mu muco nyarwanda hari ibyo dusanzwe tuzi, aho usanga umuntu avuga ngo byakabaye ngombwa ko umubyeyi agomba gusobanurira umwana we ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, kandi koko niko bikwiriye bitewe n'igihe tugezemo. Mugenzi wanjye turi kumwe nawe turagomeza turebe icyakorwa kugira ngo icyo gikorwa kijye kigenda neza, umwana namara gukura asobanurirwe, ahasigaye ibintu bibashe kugenda neza. Sinzi niba nawe ariko byumva. ngewe numva umwana adakwiye gusobanurirwa n'ababyeyi be ubuzima bw'imyororokere ko rwaba ari uguta umuco. Nk'ibihe tugezemo ugasanga ko umubyeyi adashobora gusobanurira umwana wese ubuzima arimo naho uko bimeze. Impamvu yanjye mbivuga ko umubyeyi adakwiye gusobanurira umwana ubuzima bwe, sindi kubyumva kimwe nawe, kubera yuko mbona umuco nyarwanda niwo pfundo ry'ubuzima bw'abanyarwanda, umunyarwandakazi. Kandi n'impamvu amahanga yishimira gushaka umukobwa w'umunyarwandakazi nuko baba bazi ko agira umuco. None umuco nyarwanda nimba twemerera ko twigishwa na ba masenge, abo ba masenge bakaba bagiye guta agaciro ngo kubera ko umubyeyi agiye gute, ese masenge bazamaze iki? Noneho dore ikiganiro none njye ntabwo turi bubyumve kimwe rwose. Sinumva ukuntu umwana yaba ari mu rugo akagera muri cya gihe amaze kuba umwangavu, niko babita mu kinyarwanda, umukobwa utangiye gupfundura amabere, umukobwa utangiye kugaragaza ko amaze gukura, bamwita umwangavu. None umwana amaze gukura, mama wari aho ngaho azi ubuzima bwe, yaramwogeje, yagize ute, ananirwa no kuba yamusobanurira ngo mwana wanjye dore ubuzima bwawe bumaze kumera gutya, ugomba kwitwara gutya. Ariko Jado nkubaze ko kera, none se ababyeyi ba mbere ntago batubyaraga bakatwoza bakadukorana na gahunda zose zijyanye n'umubyeyi? None se ko batatubwiraga ku bijyanye n'imyororokere, singo zavagamo kudasenya? Siho ababyeyi ba kera bamenyaga kumenya inshingano z'umukobwa, akamenya ko umugabo ari ukubahwa kubera ko yabyigishijwe na nyirasenge, amuhaye uburere yakuye mu muco nyarwanda. Ariko nta mubyeyi wamubwiraga ngo uzakura ubona imihango gende gute. Iby'imihango umubyeyi ashobora kumubwira ati nubona imihango usitwara gutya, ariko ntazamubwira ati wasama wagira ute. Hari iby'umuco utatwemerera. Nanjye ntago nanze ko umuco wacika,
ariko turebye iterambere tukareba aho isi igeze n'aho ibihe bigeze, hari ibintu dushobora kureba tukavuga ati byagenda gutya. None se tuvuge nko muri iki gihe umwana cyangwa iwanyu barava nk'hano bakajya nk'i Kigali, hano ntituri Rusizi, bakagenda bakajya nko gutura i Kigali. None se Kigali nadahura niba nta masenge we afite i Kigali, umwana akagera muri cya gihe azabisobanurirwa nande? Mama we niwe bari kumwe. Umuco nyarwanda nyine atubwira ngo utagira nyirasenge arisenga. Ese wagize ngo umugani w'ikinyarwanda, nimba masenge wawe ntawe muri kumwe aho umwimukiye, ni ukubera ko mutamuha umwanya wo kujya gusura abashanga hasi. Muragenda kubera terambere ryaje, umwana mukamurekera mu mujyi ngo ndazajya mu cyaro nzajya gute, kandi nyamara ariho yagakwiye bwa bumenyi, ariho yakavomye umuco. Ubundi mbere umwana w'umukobwa yatangira kumera amabere akajya mubanda kujya kwa nyirasenge, kugira ngo bya bindi byose yibaza mu buzima nyirasenge abashe kubimusobanurira. Kandi aho kumvira amakuru ku mbuga kuri ibi byateye iterambere rigeze pe, nanjye ndabyemera ko iterambere riza kandi rikajyana n'igihe, ariko nimba yumvisha ibyo ku mbuga nkoranyambaga hazamo n'ababeshya, hakazamo n'abashyira ku mandere n'ibyabo. Sinzi njye ntabwo sinzi uko ndi kubyumva, ariko ntabwo byoroshye. Abantu mudukurikiye rwose turabasaba komanteri, turabasaba kutubwira namwe uko mubyumva, kuko rwose njye ntabwo mbyumva kimwe na Kampire. Sinzi niba ari bya bindi bavuga ngo ni nyiri mitoma, kasanzwe ari nyiri mitoma akaba ari yo mpamvu ari kubivuga gutyo, ariko rwose namwe mutubwire uko mubyumva. Ni gute koko waba ufite umwana umufite mu rugo rwawe, waramubyaye, uzi ubuzima bwe, bikakugora bikakunanira kuba wamusobanurira ngo wa mwana we umaze gukura, nubonana n'umuhungu azahita gutera inda, nukora iki ngiki bizaba bibi. Ni gute utasobanurira umwana wawe? Akamaro ka ba nyirasenge kazaba ari akahe? Umwana azaba abaye umubyeyi umwe gusa, azaba abaye wa nyina, akaba wa mugani w'Abanyarwanda ngo icyana cyakoze amabi cyose ngo ni icya nyina. Niyo mpamvu tutari kubyumva kimwe. Umwana nakure, nimba akuze kugira ngo umuco nyarwanda ukomere, umwana akure agane mu muryango, ntaba uwa nyina gusa, ntaba umubyeyi umwe. N'abana b'abahungu baganizwa na ba se wabo, akamwereka ubuzima azanyuramo n'uko bubaka urugo n'uburyo agaharanira kuba umwari ubereye u Rwanda. Niho yabanje kuganira na nyirasenge, bamutoze kuganira nyirasenge, amutoze umuco, amugira impanuro z'ababyeyi, amwereka umugore mwiza uzamuvamo, amwereka nuko azabera igihugu, akure mu bwenge, anakura mu gihagararo. Ariko naza kujya kuvuga ngo umubyeyi wiwe kubimubwira biteye n'isoni. Ariko hariho ababyeyi yumva atatinyuka kubwira umwana ibijyanye nuko azakura n'imibonano n'iki. Akenshi abana b'iki gihe baranize baraturenza, akenshi n'ibyo umubwiye abona ari byo nawe umubyeyi. Hari akantu uvuzeho ngo nyine ngo umubyeyi ntiyabura kubimubwira. Nanjye sinanze ko nyirasenge nawe yamugira inama, ariko umubyeyi we aba uwa mbere kumusobanurira. Mbere y'uko umubyeyi amubwira nabanza amwohereze nyirasenge. Nyirasenge namara kugira ibyo amubwira azamubaza ati mwana wanjye waganirira na nyogosenge? Niho azabona hahera. Namubwira ati utagira nyirasenge arisenga, azamugatisha ngazi yambwiye ibi n'ibi gutya bigenda gutya, ariko hari ibyo nkibaza kuko umwana hari uwo babanje guhura. Ariko umwana aragira ku iki gihe umwangavu aragira mu ishuri agatangira kwiga, niga mu wa 5 gutya ari ibintu twigaga ngo imbarutso y'ubuzima, cyari igitabo cya kera kibamwe by'imyororokere. Noneho banabivuga bakubaza n'ubwoko by'ukuri wowe cyangwa se kumva ko uri umuhungu, kubisobanura bikagutera isoni kubera yuko mama wawe utamutegeka kumubwira ati mukobwa ye. Noneho hari n'imigani wumvaga mbere, igicucu cy'umukobwa kimera amabere, igicucu cy'umuhungu ngo kimera ubwanwa. Ukasanga rero ibyo ngibyo utaza kubibaza umubyeyi, ariko ku iki gihe nuko bashangazi tubasubiza agaciro, bakora inshingano zabo. Urabivuze nibuka nanjye nkiri muri primaire, hari ikibazo cyakundaga kubaho. Hari ahantu twageraho tugiye kwiga isomo ry'ibijyanye n'iby'imyororokere wa mugani wawe. Ari abana b'abakobwa bagiye bakubitwa kubera iki? Bamubwiye ngo vuga izina ry'igitsina cyawe. Ugasanga umukobwa byabaye intambara. None rero aho tugeze ahangaha ndahamya ko none iterambere none basigaye bivuga mu ndimi z'amahanga nimenya ari byo biborohera.
akavuga ngo igitsina cyanjye cyitwa gutya, undi akavuga gutya, ibi biraborohera, wenda mu Kinyarwanda ntibabivuga. None se niba umwana w'umukobwa muri iki gihe njye nsigaye mbona kenshi basigaye banakura banazi byinshi kurusha ababyeyi babo, ariko se umubyeyi ntabwo agombye kugira uruhare akanamusobanura akamubwira ngo mwana wanjye urabona hari ibyo bazakubwira, kuko ibyo byinshi bababwira akenshi hari abababeshya cyane, akamubwira ngo mwana umva rero kugira ngo amabere bawe azagende neza uzakora imibonano mpuzabitsina nibura niho uzanabyimba. Akenshi akamubwira ngo niho ngo uzanabyibuhanga amataye, ngo niho ngo uzaba ngo umunini uzaba ufite ikibuno kinini. None urumva rero uwo mwana natagira impanuro z'umubyeyi we, mama we na papa we, reka nawe tumuvuge, na papa we yagombye kumubwira umwana, akamusobanurira mwana wanjye, akamubwira, kuko hari igihe hari ingo z'iki gihe usanga nta mubyeyi w'umumama urimo, ugasanga wenda papa niwe uhari. Aho niho nashakaga rero ko tubyumva kimwe, kubera yuko wambwiraga ngo mama we yagakwiye kuganiza umwana. Ese uwo mama we yamubyara umwe, hagakwiye kuboneka uruhare rw'ababyeyi, ndabyemera, ariko rwa ruhare rw'ababyeyi papa na mama nibabanze bagana umwana ab'umuryango. Kera iyo umwana akoraga ikosa umubyeyi wese yemererwa kumuhana, ariko ubu ngubu ndi wamukoraho n'uburenganzira bw'umwana. Ari naho ushobora gusanga n'ikindi kigeretse kuri usanga ababyeyi bamwe na bamwe kubera igihe tugezemo bamaze guta umuco, ugasanga bimwe wowe wanga kubwira umwana wa mubyeyi ari kubituka umugore, ya mazina y'ibitsina bari kuyatura, none ukumva ibyabaye indirimbo ntibicyubaha kubera ko nta muco ukigerweho, umuco waratakaye. Njye numva rero ku gitekerezo cyanjye, niyo mpamvu ndari kwemeranywa nawe, umuco nugaruke, duha agaciro ba shangazi, twongere tubasubize agaciro, batugire inama, twongere tuve nk'abari beza, kubera yuko dufite ba masenge. Ko nyogosenge waramutinyaga, hari kuvuga ngo nyogosenge nakuvuma, biraba bihuye. Niyo mpamvu n'inyigisho zose yaguhaga wazumvaga ko ari izo kuri. None rero Kampire, tukuze ku izina rya Nyirimitoma, ariko ndagira ngo nkubaze, niba umwana avutse mu rugo nta nyirasenge afite, yego, kuko hari usanga nyine nta nyirasenge afite, uwo mwana bizagenda gute? Ababyeyi uko bahari bombi, kubera iki batashobora kwicara ngo bamuganirize? Ariko nimba nyirasenge adahari, ntago ari we kamara, kuko abantu benshi murabona ibi byose byagiye biba mu gihugu, byatumye imiryango igenda itatana, umwana akisanga atagira nyirasenge, akisanga atagira se wabo, agasanga. Ariko hari abandi babyeyi nabo bakugira inama. Niyo mpamvu ubona no muri yo umuntu yarwaye malariya habaho abanyabuzima, hagakwiye no kuba habaho n'abarinzi b'igihango, hakabaho n'ababyeyi ba marayika murinzi, hagakwiye no kuboneka umubyeyi wizeye. Nta muntu ujya ubura umuntu yizera mu buzima. Kandi burya n'abana b'abakobwa uburyo yaza kwisanzura uri umubyeyi we, siko yakwisanzura kuri wa muntu yagize inshuti ye. Ahubwo icyo mbona cya mbere cyanakamye ni urukundo mu bantu, kuko urukundo rwatumaga wumva ugiriye impuhwe umwana w'umukobwa utangiye kwitwara uko atari, ukaba wamubwira ati biragenda gutya, bigenda gutya, bigenda gutya, akaba yakwisanzuraho. Ariko by'iki gihe usigaye ubona umwana w'umukobwa arwaye inda ati yaba yarakomerejeho. Kubera iki? Imitima yamaze guhinduka, nta rukundo rutukigira. Niyo mpamvu rero umuco nyarwanda byemere ko n'ababyeyi bakwicara bakaganira, ariko hari aho batemera kurenga. Burya kugira ngo uzabone umubyeyi wakwicaje ngo akubwire ngo uzajya mu mihango, ngo uzabigenza gutya, ngo bizagenda gutya na gutya, ku giti cyanjye numva nabimubwira nk'umwana wanjye nabyaye. Ariko hari aho ugera ukumva uratandukiriye, kandi mu muco nyarwanda nabyo birabidusaba kudatandukira, kutamena amabanga. Hari byinshi umwana agomba kukubaza bikaza kurangira wamenye n'amabanga utakwiye kumubwira. Mu muco nyarwanda habamo ibintu byinshi cyane bitandukanye rwose by'umwana w'umukobwa yatangiye gukura. Mu Kinyarwanda hari n'ibyo bita ngo guca imyeyo, gukura, gupfundura amabere, biki. Hari ama etape atandukanye ajyanye n'ukuntu umukobwa agenda akura azamuka. None njyewe rero sinkiri kubyumva kimwe nawe, kuko ntabwo n'ubundi nkiri kwemera ukuntu njyewe wenda umwana wanjye niba azanabyumve ko njyewe namara gukura, atangiye gukura, nzahita mubwira nti wa mwana we dore wakuze, wamaze kuba umwana mukuru, dore rwose watangiye gupfundura amabere bimeze nzabimusobanurira.
wenda sinzi uzakomeza kumfasha kugira ngo nyumvishe ibyawe, ariko ntabwo ndabyumva n'iki gihe ku buryo umuntu yananirwa kuba yabwira umwana we rwose, ariko se cyangwa hakaba hari bariyeri ibuza umubyeyi kuba yagira icyo abwira umwana we kugira ngo ubuzima bwe bumere neza. none ubundi mbere byo ngiye kigaruka ku muco, iyo wagiraga igihe cyo kujya gushinga urwawe rugo niho batangira kwegurira umutima wo kukubwira byose, n'ababyeyi bagashyiraho urwabo ruhari. Mama akakubwira ati mwana wanjye mu kirambi burya iyo bagukubise inkono umenya ukuntu bigenza n'ibiki atangiye kubwira amabanga. Ariko umwana w'umukobwa w'iki gihe yamaze kubona za prono uko bakora imibonano, azi hehe na hehe. Abenshi bazi ko ngo aya maheri umuntu agira mu gihe cy'ubugimbi akavumvunyo, bazi ngo akizwa nuko wakoze imibonano. Bari byinshi bazi no kubimukuramo bikagusaba kwicara. Ababyeyi rero tuba muri byinshi, turi gutekerereza umwana uko azabaho, amashuri aziga, ndamuteganyiriza biragenda gutyo, ntubone umwanya wo kumusobanurira byimbitse. Kandi nimba kubaje ati mama na papa se nahagera umwana si umwana, akaba yakubaza ati se namwe ibyo murabikora cyangwa byagenze gutya, ukumva ugize ipfunwe nk'umubyeyi. Niyo mpamvu ngiye nshyigikiye umuco. None bivuga ngo icyo kintu utakagombye kumubwira ukamwohereza kwa nyirasenge akabwira undi muntu akaba ari bumubwira. Ahubwo njye numva hagakwiye kujyaho nk'uko hariho ikigo cy'urubyiruko, hariho n'abantu babisobanura banabyiza bifite ubumenyi buhagije, babifitiye n'umwanya, bagakwiye kuko kugira ikindi kigo gisobanura ibyo cyimbitse pe, harimo bashangazi bakabonekamo na ba se wabo ku bahungu, noneho akajya gusobanura n'ibyo ukeneye byose kubaza. Ngomeza nsobanurira n'abantu bakurikiye ikiganiro cyacu Sogongera, nuko n'ubundi mu maserivisi dutanga hano ku kigo cy'urubyiruko, iyo serivisi nayo turayitanga ifasha abakobwa, abahungu n'abandi bantu batandukanye kubasobanurira ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Ubwo rero ndumva rwose tutarabyumva kimwe, ariko tuzagomeza kureba ikintu twakora kugira ngo ibi bintu abantu bose babashe kubisobanukirwa nk'uko tubisobanukirwa, nk'uko turi gushaka kubibabwira. Icyo tubasobanuriye kandi icyo tubabwira ni uko tuzabashakira abantu batandukanye bazasobanura kuri iki kintu turi kujyaho impaka, kuko birasaba ko buri muntu wese agomba kugira uko abyumva. Niyo mpamvu tunabasaba kugira ngo mugire komantere, mugire ibyo mubivugaho aho kurwo rubuga rwacu, musobanure bimeze bite, turabyumva gutya, mutubwire ukuri uko mubibona. Sawa.